ninzu inzu inzu nta cyose kandi ko bagaraga tonkereka kandi vapa ngiye kumva cyake unse vapa urabona ubukwe butababwiza n'ukuri kw'Imana ubukwe bwababwiza bwababwiza n'ukuri kw'Imana arabinyeme vava nange reka mbikubwi uresha nkagatsinga urareka kubugaba no kugenda wuzuye inzira yanyeme cyagani wano ugaba no kuzura inzira ugaba ni iki siake nawe siake reka umugabo ni bitekerezo siake icyambere ni inkwanga nange nsabira ufasha abantu bari muri Amerika bazaguha nuko bazampe bakunumeho nshaka inkwano njyana n'ibitinyamasheke sibyo nikoresha bigazwe inyuma na arinza vuna nyarudigi wabona ko twa washizwe inyuma n'amateka reka tuvuge gutyo tutajya gutya na gutya anje na nyarudigi wumva ko nyarudindira ariko nyarudindira so mwese muri bamwe ntabwo oya yake nge ntabwo ndi kimwe nka nyarudigi n'amasezerano utegereje nge amasezerano ntegereje masaha arakuze bana ni mutahe abahungu mwenyegeze umuriro wake Yes, I'm so kind of convinced and as a host of Michel Jetan of Kanye, as a Zuran as a Nepo, a Major Guru. Of course, he's got check it too. I'm going to Chinavan now, Chinavan now, Sprotter of Michel Jetan of Kanye. I'm not saying yes, just saying yes, thanks, and I'm going to mark. I'm going to go. Ramon gave up. Waps. Need candy? I'm going to give you a man and I want you. What hands are moving for us? Umwana w'inyamashakira arabamanyura. Byaze ni ya Bruce Melody ndi kwa yewe. None yawe na nzo. Ejo twarabubonye. Turi mu modoka ya Manibu. Ari imbere yacu ari kugenda yihuta ari muri pura bus iri kwa kiri kurabona. Wari kumwe na Benz ya Manibu? Manibu ndamwemera. Ajya mbwira Manibu se wakihuse uka depasa ukamubwira ngo. Yamutwe iragenda ko na Benz iragenda. Ikiganiro na kana nzana. Yakamwana jo iradutuka. Ngo ndi ngurube. Ngo umva shaka mwana aratukana akose mwagiye mu mwigisha umuntu amureke abana batukana nka ngayaka oya abana batukana nka yaka bajya kwa kabuga babari inzererezi nkuye nutse ngo ndwaye sida ariko reka mbwe dore nako vava atutse na nyagane ngo nimuka vava umpimye wambonamo sida yaka sinamukubita gutya sida sirebeshwe iji ngese ngo ndwaye imeshwe ase akabimuka ngatwaje mukanye nitaye unyene Je suis un peu plus de temps.
wanyagiwe hoya wanyagiwe hoya harabura gato harabura gakirumva mwe mukugure ngo harabura gakeya nagakira gato ikoni ikoni ukata gatoya sebyo ukongye ukagaruka akugira ngo ni nkuko harantu bita ujya icyangugo unyurana bita dawuri mwishuru dawuri mwishuru akunda kweraga site hari wageze barakoze ako kera iyo ugomba kugenda gacye ugakata buke ukagaruka ubundi cyangwa ubundi kwari kuri ngoma bihurira ngo wanyagi ubihurira n'umushafe ukata gatoya nyine gutya utwara neza ukata neza n'iyikona ukageza ya mawaro niyo haba kure utwara neza ugakata neza niyo haba mwikona ni nuko naba urabona papa akata gato turi kumwe hakugira ngo mwice ndi kumwe nawe nkate gatoya byumvikana nyine byumvikana ico ni igishego gihishe cyane papa ndamukunda Kristo zgaririmba indimba z'ibishego ko ese ko baduhamaga ngo dukwarikira ka waba uri kushaka umuhawu karobanura ngo bini bishego ngo oya wigiki kibazo se byo abanyambitse ubusatane wo ntitahira ntabwo nakubonye mu gitanda se Gitanda he andise kwa ari film isanzwe bakwambika ubukora n'ubuntu bugera hangaha ari bintu nabonye ari umuntu nabonye nuza bitwa byakunuka yafashe ifoto yawe kirongo rene sin peace bisobanuye iki ndabizi si uramugabo nabuze binakora sin peace wakiza bishagwa n'igihe mbona yikoreye amakobwa amaguru ari kunana abamanyo bayatanyuye yabikoreye akabishyira kuri nuza akabipositinga kuri YouTube wafungura ukabona ni film ukabona yatanyuye umukobwa mabona yagize yamutanyuye ye aramuhetse ku bitugu njye naragukunze umbabarire ntuzatanyure kwibariza ikintu kimwe njye wowe na nuza na nzovu yes in peace bisobanuye iki nabyo byumvise se bisobanuye iki byose ndabizi numva reka ngerageze nda nimbyica sinzi uvuze ngo iki numva ko ngo ngewe nawe twarakundanye ugomba kuma icyo nshaka imyumvire yanjye gute nkabwi ni papa naramukunze ariko icyo nshaka kugira ngo nkifuza ni papa agomba kukiba nimba ari irinda zirya 200 denjika nawe agomba kurima cyangwa kwaje kwapura sibyo niko bisobanuye kwacakacaka umuza kwanga zangare ngo nicaketu caketu uri abana banjye umuza kwanga zangare nzovu nawe urinda ntabwo ndinda umuza akaba afite umugore n'abana siyake uranyita indaya njye ariko ndajya ku muhanda ngo ntege warangengwashara wagiye kuzaza yaraje cyangwa ntiyaje mama w'abana se mama wana tugiye gusurana muri iyi minsi 2022 naretse indaya sibyo none se niba mudasubira nawe yarakwanze wazanye undi uzaga umugumira aho ngaho wanyemeze tukibana uzanye umwana ureba ko tutagenda vuba vu uzanye umwana reka ngutere filime kuri kwiba zane umwana ureka kubeshya ngo umugore ngo yanze kugaruka ndabwira abantu bakunda metire nzovu cyangwa nzovu banywerere mba n'intwa inkwano ya miliyoni n'inzu inzu nta kibazo kandi kugaragara gato nkwereka kandi papa ngiye kumva siyake unse papa urabona ubukwe butaba bwiza ni ukuri kw'imana ubukwe bwaba bwiza bwaba bwiza ni ukuri kw'imana arabinyeme papa nanjye reka mbikubwire ureshya nkagashya ureshya kuba ni ukugenda wuzuye inzira yanyeme icyaga ni umugabo ni ukuzura inzira umugabo ni iki se siyake nawe siyake reka umugabo ni ibitekerezo siyake icya mbere ni inkwano nkanjye nsabira ubufasha abantu bari muri amerika bazaguha ni ukuri bazampe bakunumeho nshaka inkwano njyana ahantu bita inyamasheke sibyo miliyoni ebyiri papa ndaziguhaye ndahira ntuzibone ndahira imbere y'abantu ndahira imbere y'abantu muzantera inkunga mwebwe imbere y'abantu nanjye ndayari ariko ubona ubukwe bwa papa nk'abasitari papa ni umusitari nanjye ndi umusitari ubukwe bwose yago yadutumira ako njye buruzi ko ubusitari mbubona na buruzi meredi wenyine nuko yaguhaye nanjye ndamwemera se nyine njye niwe mubonana kuko afite imodoka ni ukuri iri hejuru cyane pe ariko ntugakunde imodoka nanjye afite aderesi ubu nanjye naje imana ikanshyiriramo imiyaga ikamfasha nkazamura iyo mpano yanjye najya aho ngo ariko ngo ndi umusitari ngo njye mwegereyo ngo umusitari atambuke nyese papa mfite ikise papa hari ikintu nabonye wambaye kamambiri nambaye siripa
gukoresha inzara nanga kunyura mu rugo manu uyu nibi bitanu bitancika kwa nasa ngo namukoraka sake sake vava oya vava sake vava ni mu rukundo na nzovu Ese kambamba azamba yeyaje kusubira. Umvanye kambikubwe ngenza bivugana uzamfunga na uzajya ate Musinga ni data wacu sivyo Musinga ni data wacu Nivyo nyine na abantu twaturuka umwe gwawe ko ni umutwa w'inyanza umutwa uyo yese Musinga yigeza umutwa ngewe yiriko dusasa kuri tere tuga kambikubwire Musinga ni data wacu nashatse mu bakonyine ariko umukonyi ageze waranyanga niyo mpamvu ngiye gushaka iwacu twarazoroye buri inka zikomoka inyanza hakurya za butare zaho inyanza inyanza oya oya yeje kagwaka we zino zanu ziba reka makubwire kwebwe tuvuka inyanza zazi bantu bita imbazi na za ruhashya za Pascal umutari wewe na ambasaderi iramo tukabita ibenzi Inyambo, iwacu zaba inyambo, sazi ziteza amahembe gutya. Nasibonye Nyagatare gusata. Ni nyagashake nazo njambo. Nyagatare ntago bo abinyambo ariko nabo bagiye azanka. Cyangwa ni inyambo si inyambore. Eh hari abagira frizoni zazikamwa cyane. Mu mutara hari aho umugore wanjye ura twatandukanye yavukaga, mama w'abana, mama Sandrine, sevyo mama Elisa, sevyo. Eh buri nashatse mu bakonya ariko mu konyine yazanye kirokore. None se wiyi wo murokore? Umurokore. None nanjye ko ndi umurokore? Wowe ngicupa. Kajya ngo haji yo muri Betarave. Wowe nta kibazo. Yego haji yo muri Betarave. Akwani bikoma. Ehe. Eh uzaba untose nzeta ngukunda cyane. Enda. Nazana na kaboko umaye igikoma byenyereza. Ugati kubita po kubita. Popaje. Are, kandi ngo namugabo ngo bikoma. Mano bai, ubaya kanyarudindi. La komeza kanyarudindi. Kanyarudindi rafa gutaka. Kanyarudindi esa. Kanyarudindi. Aka ya manutse ari hasi gusa. Bafa, uramunyibukije. Twakwanya ikiganiro hano umanutse inyamirambo uvuye kwa bamutwe. Ariko nyarudigire burangiye turiva tubigishwe. Sinzi ko bivuga yitwa nde? Nyarudindi. Okay. None tukwanya ikiganiro ambwira ukuntu sibyo ngo yeretswe ngo agiye gushaka umuzungu uba muri Amerika
bira nibyo koko nange ntago njya irasezerano abyemera ntago njya byemera bwe twe tuvugisha ukuri wa mugani netino zovu ari binajya avuga abantu bakabica ku ruhande oya twe tuvugisha ukuri ukerekwa koko uterekwa se nimba wari imana ishobora kukwerekana nk'ikintu kikazaba pe kuko afite imyaka 40 waruzi kuza ariko njewe ya masezerano ari hejuru ya vewiti ya makadasteri yabagabo babazungu iryo sengesho sinagira imana inyarwanda akira uvugisha ukuri ngo umugabo w'umuzungu urumva ni nk'uwavuga ati nzovu netse ku muzungu yamwibwiriye y'ubwanyu bawure Nese tuka ngana kudusenga. Nyine ijwi ry'Imana. Nese, reka mbikubwire. Nyarudigi Nyarudindiri. Nyarudindiri. Icyo nzi hari ikizu ku gisozi yabagamo kimeze nk'umuntu yamuhaye ngo acumbikemo. Nicyo kibamo. Kuki Imana itabanje ngo mbere ko ngo umugore w'umuzungu manze nkumvane muri icyo kizu akodesha inzu nk'uko natwe tuzikodesha. Agakunda kuba gukina na gucacurangaza. None Zaradi za twayabo Alleluya Teka mbikubwe none Zaradio murebe panaro twayibo Ipano mwarayibonye Amayobera matanga noneho Nyarudindiri uzibazo yawe nabyo reba iyo mwakwanaga ikiganiro yasaga za radio gutya akabyina ngo yigana Rosa Muhando akekutasa kuvuga ari matasi ya miliyoni 20 noneho noneho cyakizo cya etage cyakizo cya etage za radio baje kuzimwiba barazi mwibye aha naba ni danje afite ama telefone ngo hari nimeze nk'icyombo cy'abapolisi arasiga yaba aha arasiga yaba numva ni muri ndebere ryoroshye mana ariko rero ari amasezerano mana ni ukuri ariko nanone sinapfubye imana hari igihe nimba imana koko nimba atabeshya tujye tureba naramubajije ese umugore w'umuzungu kutize uri nka Valentina hano uzajya umubwira ngo iki nzajya mubwira I love you so much yavugaga nk'umutwa se ariko onge soma ko kanu nzajya mubwira I love you so much ukarenga ukita nzavu ngo ngewe ngo ndi harya bavuga ngo abasizwe inyuma n'amateka wese ari nzovu na Nyarudigi wabona ko washizwe inyuma n'amateka reka tuvuge gutyo tutajya gutya na gutya njye na Nyarudigi wumva ko Nyarudindira njye ntabwo ndi kimwe nka Nyarudigi njye amasezerano ntegereje sibyo njye mfite isezerano rimwe Imana yampaye nzovu yarambwiye ati nzovu wagiye mu bihugu uza kubona amafaranga uyapfusha ubusa uyajyana mu nda noneho Imana yarambwiye ati hari igihugu uzajyamo ugiye kuzongera kubona amafaranga ko ntuzapfusha ubusa wari wagiye gusenga se umugore wanjye yanjyanye ahantu umugore wanjye njye ntabwo bizatinde ndaza kwifashisha umukozi w'Imana Apotre Manzi Sadunda mu gusesengura kwanjye cyangwa kwe tuza kwiza kwibaza nimba koko umuntu yerekwa biraza kugenda bityo tujya ku busa kigali tujya ku busa akabasama ijambo gusa nawe nzabimubaza numve reka dusoreza kuri iki kintu wumvise inkuru ya Kazungu Kazungu aramwumvise umva njye wari umugabo imintu muri kumupakira mwiza mungura z'umusaza mwirwa mu mudubagize izo mfungure icyo Kazungu ari gukora muri gereza ni iki muraje murabikunda arasanga abandi banyururu akabakubita mwamufungiye mu kazu ka wenyine ko leta y'u Rwanda yirirwa yorora bibi ngo nta gutegeko ryo kwica ngo riharira ubu munazajya yica abandi ngo yirirwa ajya imfungure z'umusaza ariko vava reka musuza mbari kumupakiza imfungure za muzehe buri icyo yakoze cyiza ni iki vava reka nsubize vava yakamwana yaravuze ngo nka Valentina ngo iyo bahura ngo na bakazungu ngo akabica inde yaka akwifuza kwiza guha nande akaba yarakwifuza ariko yaka aya yaka nawe yasi umunyarwanda aragasa mwari genda ajyaga mbaza yaka nawe ni umugome yaka yakuye sese mama yiko bavuga ngo interahamwe ngo nango ni nkotanyi interahamwe ni bwoko ki nkotanyi ni gicati kandi usankora wa mukobwa ati dore interahamwe zarayazica abantu 94 ati zabamaze ati nkotanyi zaje zisubiza abantu mu byabo
zibahesha niki bazarabacunga je zibahesha n'imitongo yabo none kazungura simera hamwe akagenda ubusa akasama akazukuruka mu kiri kiganiro uva batumubaza kuri kazungu buryo mubonyemo n'uko gahunda zagenze ni kigaye nuze n'itano n'ani kumwe na metezvu do like share and comment subscribe n'ingenzi ni kigaye nuze n'itano ngende umugodo kene n'abana ukina n'abanyina usenyeze inkuta senye usigize byasenye utanga sana mitima kwa mukurike twarakumenye ibiganiro. Ok, reka nanjye mvuge akantu ka nyuma dusoza. Ndabanze nshimire abadukunda hagati yanjye na Vava. Turabastari abantu batwemera. Ahubwo ntabwo uri umusitari kandi unsabye umva nyine umva reka mbikubwire. Ahubwo mboneye kubwira abakunda Nzovu Vava anyatse ngo inkwano nzajya kumusaba iwawe Nyamasheke nzaze abantu bakunda Nzovu. Numero yanjye ni 0788 muntere inkunga mbone inkwano ya Vava njye kumukwa tubane sebyo.